Egom 7TV nkuko mubizi nkuko bisanzwe tugenda tubazanira utuntu dusha uyu munsi rero nyuma y'indirimbo nyinshi umuhanzi Bigizi Janti yasohoye zafashije abantu benshi nk'indirimbo umugoroba indirimbo tujyane indirimbo kipenzi n'izindi nyinshi yagiye aririmba uyu munsi rero twazanye indirimbo nshasha rero twaganiriye nawe adukonjorera kudushasha adufitiye muri iyi minsi mutegerezanya amatsiko menshi yo kumva cyangwa se yo kureba umukunzi wanyu Bigizi Janti nyemerera umbwire ijambo rimwe rinkomeza umutima maze unyemerere ko nazigera mbura umutsima ijambo ryawe ni wo mutsima ukomeza umutima wanjye mbana mazi yo kunywa mbana mazi y'isoko yo kunywa ya benshi na benshi bibaza rero ibintu byinshi bibazaho akura inspiration cyangwa se akura ibihangano byiwe rero mu minsi iri imbere tuzagerageza tuganire nawe byimbitse cyangwa tugirane nawe ikiganiro kirekire kuri iyi channel yacu mukomeze mudukurikirane abakunzi bacu ni byinshi ya ngayo rero nguko bakunzi bacu ba Egom 7 TV mukomeze mudukurikirane gatanu kuri gatanu mukora subscribe mukore like ndetse na share ndetse na comment zanyu ni ingenzi cyane zirakenewe ziratwubaka kandi zikanadufasha no gukomeza kumenya uko hanze ahangaha bimeze rero mwari muri kumwe n'umukunzi wanyu Levis Mutabazi Egom 7 TV